Yego. biravugwa ko habayeho iyimuka karuba nabaye nkutebye mvuga ko ari iyimuka misiri ariko kubera ko bavuye karuba bagana goma ni iyimuka karuba uru rugendo rw'abazarendo ruhagaze rute aho mu mujyi wa goma urabona byifashe bite kumasaya sa saba mm niko twabonye mirongo munini w'abasirikare uvuye karuba mm abandi bavuye za kamino ba iyo ngiyo ruguru Hmm. Baraza bananiwe barambiwe mbese ubona na nyege bafite Reka twongere tubakire tubifuriza ibihe byiza bakunzi buruhererekana n'amakuru y'ibiganiro byacu hano kuri Irisa TV nongeye kubakira muri kumwe n'abayingana n'ingingo z'amakuru by'umwihariko kamera ndetse na mikoro zacu twazishinze mu burasirazuba bwa Congo murabizi ko turi gukurikirana umunsi ku munsi uko urugamba rwifashe habe muri force cyangwa se mu birindiro by'abarwanyi ba M23 ndetse no mu bice bigenzurwa n'ingabo za leta birumvikana reka mbanze mbifurize ibihe byiza abarizwa ku butaka bw'u Rwanda abarizwa ku butaka bwa Uganda, Kenya, Burundi ndetse na Tanzania. Abari rwota amasimbi mu bihugu bigiye bitandukanye mwese tubifuriza ibihe byiza. Ari nako kare tubasaba gukora subscribe niba ari ubwa mbere mubanye natwe cyangwa se mudukurikiranye kuri izi page zacu z'amakuru ku mutekano politiki ndetse na diplomasi. Mpuzamahanga mukore na like muri benshi kuko ni motivation cyangwa se ni bitugaragariza ko amakuru n'ibiganiro tubategurira mugenda mubikunda cyangwa se mubikurikirana umunsi ku munsi. Tugaruka ingingo z'amakuru akomeye n'uyu munsi wa tariki 27 z'ukwezi kwa Gashyantare birumvikana ko tujyogororwa ku makuru menshi bikomeje kuva ku butaka bw'uburasirazuba bwa Congo turaza kwifashisha imboni yacu iri mu mujyi wa Goma itubwire byinshi ku bijyanye n'imibare myinshi y'abasirikare b'abazarendo batorotse karuba bagana Goma ndetse amakuru hari ngo nuka bangaba baje n'amaguru turaza kumenya byinshi kuri uru rugendo rw'umusaraba rw'abazarendo cyangwa se urugendo rw'iyimuka nago twavuga iyimuka misiri ni iyimuka karuba bava harakaruba rwose bagaruka mu mujyi wa Goma ariko kandi aza kubwira ko itsinda ry'aba Wagner risanzwe rifatanya na coalition bari basanzwe barimo harimo n'ingabo za leta SADC abarundi ndetse n'abazarendo abangaba ngo batse president Felix Tshisekedi misile balistique bagomba kwifashisha mu rugamba ibintu byo turaza kubyumva ari nako turi buze komoza ku magambo ya mbere atangajwe na Jean-Jacques Mamba uyu ni umudepite uherutse ku joininga cyangwa se kwiyunga kubarwanya ba AFC bafite igisirikare cy'abarwanya ba M23 ari nako kandi turi bugaruke ku busobanuro ambasaderi w'igihugu cya Algeria asabwe Kinshasa nyuma yuko chef d'état major w'ingabo za Algeria yagendere igihugu cy'u Rwanda mu minsi itambutse sibyo gusa kandi turagaruka ku bijyanye n'abarwanya b'inyeshyamaze M23 Bonje gutunga gatoki president Felix Tshisekedi abamushinza cyangwa se batangaza ko ibyo aherutse gutangaza imbere y'itangaza makuru avuga ko cyangwa se yemeza anatangaza ko atigeze tumiza abarwanyi ba M23 ibyo byose byari binyuma muri rusange reka dushyire umugenzi wacu uri mu mujyi wa Goma abanza twihere update cyangwa se dukubita imiripuko kubikomeje kugenda bivugwa cyangwa se ibirimo biragenda bitangazwa muri rusange namakuru ari kwemeza ko abazarendo bacitse urugamba bavuye karuba iyimuka karuba abagana hariya mu mujyi wa Goma reka dushyireho umugenzi wacu ndabona twamubonye wiriwe bwana wiriwe neza yego ndakwakira live turi mu kiganiro ni Irisa TV yego uri imboni yacu iraho mu mujyi wa Goma reka mbanze mwifurije ibihe byiza ego ndetse n'umuryango mugari wa Irisa TV muri rusangiro komeza kwifuriza kumererwa neza wowe ndetse na famiye yawe muhamagaye rero live mu kiganiro kugira ngo uduhe amakuru y'ibyo wamenyesheje tugiye guhereza abakunzi bacu biravugwa ko habayeho iyimuka karuba nabaye nkutebye mvuga ko ari iyimuka misiri ariko kubera ko bavuye karuba bagana Goma ni iyimuka karuba uru rugendo rw'abazarendo ruhagaze rute aho mu mujyi wa Goma urabona byifashe bite kumasaya sa saba mm niko twabonye mirongo munini w'abasirikare uvuye karuba mm abandi bavuye za kamino ba iyo ngiyo ruguru Hmm. Baraza bananiwe barambiwe mbese ubona na nyege bafite cyane cyane ko kuva ikaruba kuza hano i Goma ni nka bilometero 25 gutyo uravuga ko urugendo ruhagaze 25 km kuva karuba ugana Goma yego
Yego. Urugendo rushobora gufata munsi wose cyangwa munsi umwe n'igice. Ubona ko bakoze urugendo rudasanzwe cyane n'amaguru. Ariko bageze mu mujyi wa Goma, Beme niyo yabafashe ikababaza ati bavuye hehe. Mpamvu bababajije kuko urabizi ko iki gihe twarageze benshi babo bari guhunga urugamba iyo rwaje rukomeye barahunga bakambura n'imyenda yabo ku rugamba bagasiga bagenzi babo bo bakaza noneho Beme nayo yababajije baba barimo ni umuntu ubayobora bahita bavuga amazina yabo ya ma yabo n'umuntu ubayobora hanyuma babajyanye mu ka ya Kasindo bose ngo bayibona babashyize hamwe. Iki kigo cya gisirikare cya Camp Katindo kiraho mu mujyi wa Goma kuba gikomeye. Yego ndakumva. Allo. Yesu waba unyumva? Allo. Waba unyumva munyamakuru? Allo. Yesu allo. Allo. Imboni yacu iri hara mu mujyi wa Goma ndumva koneksiyo zicitse turongera tumusubizeho twumve ko twaza kumwumva. Nanyitangaza ko hano mu mujyi wa Goma amakuru yari hari nuko izi nyeshyamba cyangwa se aba bazarendo abahise bajyanwa Camp Katindo bajyanwa mu kigo cy'ingabo za leta. Nibazaga niba guhuriza hamwe izi ngabo za leta ndetse n'iyi mitwe yitwara gisirikare ubwabyo bitabikirango cyerekana umuvuduko n'imbaraga ingabo za leta zikomeje gushyira muri bino bikorwa byo guhungabanya umutekano by'umwihariko binibasira abaturage hari mu mujyi wa Goma. Ndabona twongeye kumubona, uranyumva? Yego yego ndabona ama region za Goma zimeze nabi cyane. Na ama connection ngira ngo noneho twakomeza twakanzika. Nibazaga ni uku gushyira aba bazarendo muri Camp Katindo aho mu mujyi wa Goma si ikimenyetso cyongera kwerekana ubufatanye hagati y'ingabo za leta ndetse n'iyi mitwe itwara gisirikare. N'ubundi turamenyereye ko Repubulika ya Demokratike ya Congo ifatanya na bazarendo, igafatanya na bano ba FDLR, igafatanya n'abantu batasanzwe bo mu mitwe iterabwoba. Barafatanya n'ubu birahari nk'uko bitagenda ku mugaragaro ariko twebwe irisho ireba irareba nyine ariko ntabwo twabigenza. Noneho ibijyanye n'amakuru y'urugamba hagiye havugwa byinshi cyane cyane muri iyi axi ya Karuba cyane cyane muri ibyo bice bya Masisi ibijyanye n'imirwano yumvikanye mu gihe kito cyane cy'isaha imwe byo byaba bihagaze bite? Amasasu yavuze cyane mu biriya bice ariko ntabwo yamaze umwanya munini cyane ariko twasanze ko ari bazarendo bari barimo gucocera emezenzwa barebe nimba iri hafi bugufi bwabo kugira ngo babashe kurwana ndetse ubona akenshi na kenshi biba ari ubushotoranyi baba bari gusotera emezenzwa kandi emezenzwa yo urabizi ko n'inani zasarambe zirakubita zitababarira. Okay, ni urugendo rutoroshye kuri bano barwanya ibinyeshyamba za M23 ariko kandi urugendo rugamije cyangwa se rufite intego yo kwishyura ukizana no kwishyura ukizana. None nakibaza ni irihuriro cyangwa se hari amakuru amaze iminsi agiye hanze ko SADC na FDLR baba bagiye kuzura no kongera gushyira imbaraga mu mikoranire yabo bakambura M23 agace k'imisozi ya Shasha Zangugu kugeza Minova. Iki si cyo cyaba cyacyababaza n'indi mbaraga kubona ko mu mipango yose iri gutegurwa batarimo bakaba bahisemo kwigarukira mu mujyi wa Goma. Nabyo bishobora kuba birimo kubera ko ubona inzara ari yose ku rugamba kugira ngo babone ibiryo ni ikibazo, kugira ngo babone isabune ni ikibazo, ndetse amazi nayo ni ikibazo. Ibintu byose ni rugamba rukomeye cyane nabo nabyo kandi Kinshasa ubona nta kintu iri kwibwira ku bantu bari ku rugamba wasanga ariyo mpamvu bafashe umwanzuro wo kuvuga ati dusubire mu mujyi.
Reka noneho ngushimire kuri kano kanya uduhaye ugura komeza no kudukurikirana makuru utubwire cyangwa se tumenyeshe uko bihagaze situation uko zifashe mu mujyi wa Goma ubwo amakuru yacu yabarakagaruka turi bwongere tuze kukuvugisha mu masaha ari imbere. Numwe mu bavandimwe hariya mu mujyi wa Goma utubwiye iby'abazarendo cyangwa se utubwiye iby'imitwe y'ikoalisyon y'isirikare ndetse n'abandi bafatanyabikorwa babo bakomeje guhuriza hamwe imbaraga hariya mu mujyi wa Goma, ariko kandi siyo ngingo yonyine cyane ko dufite n'ingingo y'aba Wagner. Reka tugaruke ku bikoresho batse His Excellency President Félix Tshisekedi Antoine Chirombo na Fasi nkuko akunze kwiyita Fasi Beton, uyu yatswe misile balistique ziraswa mu ntera y'ibirometero 200 kugeza kuri 400, cyane ko uburyo bw'intambara bwa conventional na guerrilla wo bisa nkaho na musoro biri gutanga hara muri Congo bakaba barahisemo kwifashisha inzira y'ibisasu biraswa mu ntera ya kure. Muri nabizi neza ko bagiye bagerageza Aprito bagiye bagerageza cyane kwifashisha inzira y'ikirere izi air defense z'abarwanyi ba M23 zirabatangira cyangwa se ziburizamo version yo kwifashisha Sukhoi ndetse n'izi ndege zindi za CH4. Uba makuru hari ngo nuko noneho bamaze guhitamo inzira yo gukoresha missile ballistic ziraswa mu birometero hafi 200 kugeza kuri 400. Murumva ko ni nira nini cyangwa se ni birometero binini mu byukuri bishobora kuza kugorana cyane kuri mona burwonyi ba M23. Niritsina rya ba Wagner byatangiye bivugwa ko baje nk'abatoza biza kwemezwa ko bari mu rugamba rwo kugeza ubu. Amakuru agiye akana ko bafatanya n'izi FDLR n'ingabo za leta mu rugamba bahanganyemo na M23, ariko ibimenyetso bihari n'amakuru dufite dukesha abantu bacu imbere nuko ibi byose ari ukuri. Reka none yingingo nayo duse nk'abayica ku ruhande ho gato ariko tutayirengagiza cyane ko byose n'umuntu ari bijyanye n'umutekano muke n'intambara zikomeje kumvikana mu burasirazuba bwa Congo. Twirebere ibijyanye n'abarwanyi ba M23 bongiye kwigarama cyangwa se kwamaganira kuri byemezo bya President Félix Tshisekedi. Uyu muramuzi cyane amazi iminsi yemeza ndetse anatangaza ko habayeho igisa nko guhamagaza abarwanyi ba M23 hagati y'umwaka 2020 ndetse n'2022. Tugoreko gato kuri ingingo y'aba Wagner tubijyanira rimwe. Perezida Félix Tshisekedi ari Rwanda nyuma y'icyifuzo cya mugenzi we bahuriye Addis Abeba muri Ethiopie muri Minisome yabaye ni yari inshuro 37 y'umuryango wa Afrika y'inama ngarukamwaka n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Habaye guhura rero kwa abategetsi cyangwa se kwa abayobozi bombi, mbibutse ko Joao Lourenço na ufite inshingano y'ubuhuza gukora nka mediator hagati y'u Rwanda na Congo bihabona Afrika yunze ubumwe. Ndetse yatanze icyifuzo cy'uko agomba guhuza abayobozi barimo His Excellency Paul Kagame ndetse na His Excellency President Félix Tshisekedi Antoine Chirombo wa Congo kugira ngo baganire ku bibazo by'umutekano muke ndetse n'intambara zikomeje kuyogoza uburasirazuba bw'igihugu cya Congo. Amakuru rero hari nuko yamaze kugerayo ndetse niyagiye wenyine, ari kumwe na Defense Minister Jean-Pierre Bemba, ari kumwe na Foreign Minister ngira ngo ni Christophe Rutundura Para, ari kumwe na Serge Chibangu ndetse akaba ari kumwe n'umunyamabanga wa leta ya Congo, umunyamabanga wa leta birumvikana ndaza kureba izina rye nago ndi kwita ndibona hano. Aba rero ni delegation yajyanye n'abandi bakozi birumvikana bakora muri presidence ya Kinshasa kugira ngo bajye guhuriza hamwe cyangwa se babumve ubusabe nibyo uyu Joao Lourenço yifuza. Cyane ko amaze iminsi ari amakuru abashinza kuba abafite ukuntu bari kwihuriza hamwe mu by'ukuri muri gahunda zo gutangiza igikorwa cyiswe ko ari igikorwa kitaba cyiza ku ruhande rwabo. Kugeza kuri ubu rero dukomeje ku zindi ngingo zikomeye cyane aba Wagner wabakomojeho. Reka duse nk'abavugana none gato ko iri tsinda mu by'ukuri ari kwibazwa niba riri buze guhabwa ibikoresho na Perezida Félix Tshisekedi. Byaba ari amahire kuri bo kuko byabafasha koroshya urugamba, ariko ni n'umwaka mu gihe M23 yabimaze kurabukwa cyangwa se gutera icyumvirizo ikamenyaho bino bikoresho byaba bibitse muri rusange. Dukomeje gato ku yindi ngingo twabateguriye, nakubwiye cyangwa se nakumenyesheje ko hari n'andi makuru ari kwemeza ko
mu byukuri uyu Jean-Jacques Mamba wifatanyije n'ihuriro AFC rya Cornelio Nanga n'ihuriro Alliance Fleuve du Congo. Uyu Jean-Jacques Mamba yahoze n'umudepite ndetse anahagarariye ishyaka MRC rya Jean-Pierre Bemba Defense Minister cyangwa se Ministre w'ingabo. Uyu nguyu rero nyuma yo kwiyunga ku barwanyi ba M23 birumvikana kuko M23 byagiye bivugwa ko cyangwa se nako biri ni igisirikare cy'ihuriro AFC cyangwa se cy'umutwa politique wa Cornelio Nanga. Uyu rero yatangaje ko Perezida Felix Tshisekedi agomba guhagarika ibikorwa byo kwinubira ndetse no gukomeza kwijujuta, niyo magambo akoreshe. By'umwerekana atangaza ko adafite ubushobozi bwo gukomeza gushyira His Excellency Paul Kagame mu bibazo bya Congo. Atangaza ko ibibazo by'abakongomani mu by'ukuri ari bo bireba ndetse no bafite umutwaro n'intego cyangwa se n'inshingano yo kurinda igihugu cyabo hatabayeho gushyiraho amahanga cyangwa se kwikoma amahanga harimo n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Jean-Jacques Mamba yongere ku bandi bayobozi benshi mu by'ukuri bigaragara ko Congo bamwe mu badiplomate babo cyangwa se bamwe mu bayobozi bahoze mu nzego zifata ibyemezo muri kira gihugu bari kugenda batambuka cyangwa se bari kugenda bahava gake gake ibiyunga kuri iyi huro rya AFC. Cyane ko Cornelio Nanga yigeze gusa nk'aca amarenga atangaza ko afite benshi bamushyigikiye ndetse anafite abayobozi bakuru ku ipeti rya general ngo bari ku ruhande rwe cyangwa se bari kuri kote ye. Ibi byose rero ngira ngo nibyo kwitega cyangwa se nibyo guhanga amaso tukareba icyo bizatanga cyangwa se icyo bizaba bibyara muri rusange. Abarwanyi ba M23 tukibariho reka nkubwire ko bamaze kwigarama ndetse no guhakana ibyo Perezida Felix Tshisekedi yatangaje ku munsi w'ejo ubwo yemezaga ndetse akanatangaza ko atigeze ahamagaza ikinsha asaba abarwanyi ba M23 ngo baze kuganira nawe, ahubwo yatangaje ko abikoze ari uwahoze ari Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu Gilbert Kankonde. Uyu nguyu murabizi iby'amezi 18 avugwa y'abarwanyi b'inyeshyamba Z23 bamaze hariya mu mujyi wa Kinshasa ni guhera mu 2020 kugeza 2021. Murabizi ko COVID-19 yabaye outbreak cyangwa se iyi COVID bwo yasakaraga hose mu isi byawe mu gihe bano barwanyi bafite delegation muri Kinshasa bahaguma mu byo bihe bya lockdown no mu bindi bihari nako baganira. Ariko Perezida Felix Tshisekedi mu kiganiro heruka kujyana n'itangazamakuru yatangaje ko atari we wigeze ubahamagaza kahubwo byakozwe n'uyu wahoze ari Minisitiri w'umutekano Gilbert Kankonde. Ariko abarwanyi ba M23 binyuze muri Lieutenant Vaticano Willy Ngoma ndetse na Lawrence Kanyuka umuvugizi mu bya politiki w'abarwanyi ba M23 bigaramye ndetse bakana ibya makuru batangaza ko bagiye ku butumwire bwa Perezida Felix Tshisekedi ndetse banongeraho ko muri ibyo bihe icyo gihe hari n'umuryango w'abadiplomate Monisco Roni ICGLR ndetse n'abandi bafatanya bikorwa mpuzamahanga cyangwa se izi komite internationale zitari zihari zihagarariwe kugira ngo bashakishe ibisubizo birambye by'uyu mutekano muke ukomeje kwaduka. Murabizi ko muri umwaka wa 2021 ari nawo mwaka abarwanyi ba M23 bongeye kwigaragazamo mu ntambara mu kwezi kwabo mu kwezi kwa 11 k'uwo mwaka ngira ngo bakwita ugushyingo nibwo M23 yongeye kwinjira mu rugamba. Iza kandi itangaza ko hagomba kubahirizwa cyangwa se hagomba gushyirwa mu bikorwa aya masezerano y'i Rwanda ndetse na Nairobi, ariko cyane cyane ku masezerano ni Nairobi bivugwa ko basinye mu kwezi kwa maku kwa tariki 20 reka ndebe neza iyi tariki umwaka wa 2013. Aya masezerano rero bivugwa ko basinyiye cyangwa se bayakoze tariki 12 z'ukwezi kwa 12 ari bwo Nairobi bagiranye amasezerano n'ubuyobozi bw'Kinshasa kugira ngo bagire ibyo banoza mu bijyanye n'amahoro ndetse n'umutekano hari muri Kongo muri rusange. Reka ngira ngo ubwire ko kandi igihugu cya Nigeria cyongeye gusabwa ubusobanuro bijyanye na diplomasi muri Kongo rwose byo biteye ubwoba cyangwa se bisa nkaho mu by'ukuri bisekeje. Bahamagaje ambasaderi w'igihugu cya Nigeria ni Bwana Mohamed Yazid Bozid. Uyu nguyu ni ambasaderi wa Nigeria i Kinshasa yahamagajwe kugira ngo asobanure iby'uruzinduko rudasanzwe chef d'état major cyangwa se umugaba mukuru w'ingabo za Algeria ni Said ni General Said Chanegra amazina y'icyarabu. Ego uyu nguyu rero aherutse kugira uruzinduko mu Rwanda anaganira na General Mubaraka Muganga akaba ari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda cyangwa se chef d'état major w'ingabo z'u Rwanda. Mu ruzinduko kandi cyangwa se yakiriwe ari kumwe na ministre w'ingabo Bwana Juvenal Marizamunda. Abangaba rero nyuma kuganira ku by'ubufatanye ndetse n'indi delegation irimo abasirikare b'abofisiye bakuru ba Algeria ibi byatumye Kinshasa ihamagaza cyangwa se basaba uyu nguyu ambasaderi wabo Mohamed Yazid Bozid gutanga ubusobanuro bwimbitse ku cyo chef d'état major wabo yakoraga ku butaka bw'u Rwanda. Murumva ko ibya Kongo birenze u Rwanda gusa kuko n'ibihugu byose bishobora kugenda mu mubano n'u Rwanda bisanzwe bikorana na Kongo.
abintu byo mu byukuri ba bigomba gutanga ubusobanuro anekereza ko ibi bintu kuri kote imwe birasekeje ariko nanone kandi benshi baremeza ko nabunye mwuga burimo kuko ni nka bya bindi ngo umwanzi w'umwanzi wawe nange agomba kuba umwanzi wanje niba umwanzi w'inshuti yanjye agomba kuba umwanzi wanjye ibintu nk'ibyo cyangwa se mvugo nk'izo naga arizo mvugo zigomba gukoreshwa mu murongo wa politiki aho ibihugu byombi mu byukuri byana n'amasezerano bitewe n'inyungu runaka biba bifitanye cyangwa se babiteganya kuri kote imwe n'imwe. Ikindi kikomeje kugenda kivugwa reka nkubwire ko hakomeje kuvugwa byinshi ikindi turi buze kuba tugarukaho mu byukuri ni kijyanye n'imirwano ikomeye cyane cyangwa se yongeye kumvikana muri bice biriya bice bya Axis za Karuba ngira ngo imboni yacu bikomojeho bivugwa ko hongiye kubaho irasana rikomeye cyane muri biriya bice ndetse abazarendo bakaba bahisemo cyangwa se bakaba bafashe umwanzuro wo kuba bahita bakuramo akabo karenge kuko babonye ko bitari buze kuborohera cyangwa se babonye ko gukomeza kwishura mu ntambara n'abarwanyi b'inyeshyamba ze 23 ibingibo bwabyo ari icyemezo gikomeye cyane ndetse kitazigera na rimwe ikibahira kuko gukomeza kwishura mu ntambara no kuyigwamo bagapfa ari benshi mu gihe nyamara ari plan cyangwa se ari mipango igaragaza ko inyeshyamba za FDL ndetse n'iyi mitwe y'indi ngabo mikuru bisa nkaho aribo mu byukuri bamaze kwemeranya iby'imikoranire ikomeye cyane. Nago twasoza ikiganiro cyacu tudakomoje cyangwa se ngo tubabwire ku bijyanye n'igihugu cy'u Burundi aho umutware ditabara noneho wamaze kwemeza ko ibyakozwe ari nka maonesha ire ditabara yemeje ko ibyakozwe cyangwa se ibyabereye hariya mu gace mu ntara ya Bubanza muri biriya bice bya Gahinga ngo biriya byari maonesha batarabona neza ire ditabara ikije gukora cyangwa se icyo mu byukuri igiye kuba ikorera abaturage b'Abarundi ariko inatangaza ko idafite intego yo kwica gusa cyangwa se kwa mu byukuri aga bitero bidafite intego ahubwo igomba na gushakisha buryo ki igomba gukora kugira ngo ubuyobozi bw'Abanare rushatsi cyangwa se ubuyobozi bw'igitega bubashe kugarana n'aba barwanyi bari ditabara. Uyu mutwe mbibutsa ko wigeze gutwerwa ndetse nashinzwe igihugu cy'u Rwanda ariko ibitwa bigarutseho ndetse dutanga clearance ko ibitangazwa cyangwa se byagiye bivugwa byose n'ahantu byari bihuriye n'ukuri muri rusange. Ni ditabara rero yamaze guteguza ibindi bitero bikomeye cyane cyangwa se yasabye ingabo z'u Burundi kuba maso ni mu gihe kandi kino gihugu n'ubundi kiri kurwana n'umutekano w'imbere mu gihugu ariko kinasabwa gukora ibishoboka byose ngo ibyo bemereye abakongomani bikorwe. Murabizi neza ko iki gihugu cy'u Burundi mu byukuri cyemereye abakongomani ko bazakora ibishoboka byose bakabafasha cyangwa se bakabateturura bakabakura mu bihe bidasanzwe barimo babemereye kubaha ubufasha rero mu ngeri zose cyangwa se mu buryo bugiye butandukanye ariko ubwa mbere cyangwa se ubufasha bwagiye buvugwa cyane ngo ni ubujyanye no gushakisha uko bagaba ibitero cyangwa se batangiza ibitero bidasanzwe ku butaka bw'u Rwanda. Ntekereza ko iki atari ikintu gishobora kuzabahira nago rwose kizabahira cyangwa se ibikorwa byabo byo bikaba bitazigera bibahira amuri rusange. Ngaye nguko rero nibyo twatubafite uyu munsi muri kiganiro tugiranye cyangwa se kiganiro mu byukuri tutambukije hano muracyari kumwe n'abayingana turacyari ku makuru akomeye cyane ndetse turacyabagezaho uruhererekane rw'izi nkuru n'ibiganiro babikomeje kugenda bitangazwa ndetse n'ibivugwa by'umwihariko twibanze mu burasirazuba bwa Kongo ariko hari na gahunda yo kubategura izindi nkuru zigaruka cyane kuri politiki ya Afurika n'ibivugwa hirya no hino mu isi. Reka mbaragize Imana mbifurize guhirwa mu byo mukora byose amakuru yacu nakagaruka mwibuke gukora subscribe cyangwa se abone kugira ngo uruhererekane rw'amakuru n'ibiganiro tubategurira mujye mubasha kugenda mubibona umunsi ku munsi. Ciao ciao turi kumwe mu bindi biganiro biribuze kwa bikurikiraho.